are my number one. Yeah. You're from the Ikaze we tugiye kubana muri ino video. Muri video y'uyu munsi yo kureba hamwe ukuntu wakora indirimbo y'Ikinyarwanda kandi indirimbo ikaza imeze neza. Application tugiye gukoresha muri uno munsi cyangwa AI iruta Suno AI kure kure cyane, kuko yo ibintu ikora ntago bibaho. Muhaye ikaze, musaba kureba ino video yose kugeza irangiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa buri ntambwe ku yindi, ko hari abantu benshi muri video mukayitarusa mugasanga ntabwo mwasobanukiwe, nyuma mukasanga muri ko bimbaza. Reka dutangire. Niba uri umuhanzi nta bushobozi ufite, guys, reba ino ndirimbo izagufasha kugira ngo ugaragaze impano yawe. Mbere na mbere nge tugiye gukoresha ChatGPT kugira ngo wenda twandike indirimbo, ariko nawe niba ufite amagambo wiyandikiye nawe nta kibazo. Twe twifashishe ChatGPT kugira ngo itwandikire indirimbo, ubundi dukomeze. Ntahandi wakura ChatGPT sibye kujya kuri Play Store cyangwa App Store, ukayifungura, ukagenda muri search ya ukandikamo ChatGPT. Ukayangiza ukayisitara muri telefone yawe. Ngiye mu bisanzwe nsanzwe mfite ChatGPT muri telefone yanjye. Icyo ngiye gukora nta kindi ni ukuyifungura. Nayo ngusaba kujya wesitara ChatGPT kuko ChatGPT ikora ibintu byinshi cyane wowe udatekereza. Iyi ni isi y'ikoranabuhanga turi kwinjiramo guys, bisaba kugira ngo nawe ufungure umutwe kugira ngo ujyane umenye ubwenge cyangwa ugire ubumenyi ugira kuri AI, kuko mu minsi iri imbere AI niyo izajya ikora ibintu byose. Numara kujya kuri ChatGPT uzashyiraho sign up ukoresheje email yawe, numara kuyishyiramo cyangwa Gmail, uza nta kindi uzaza wandika ati wenda uyiha, kuvuga ngo ChatGPT uyiha igitekerezo, yandikira indirimbo ya motivation, wenda motivation song yujuje byose, warangiza ukayohereza. Guys, aha ngaha ni ukuvuga ngo bagiye kutwandikira indirimbo yacu twifuza. Mara kubona ya ndirimbo yacu na kimwe turaza kuyikopiya maze tuyijyane aho dushaka kugira ngo tubone dukomeze noneho dukore tuyikoreshe kuri ya AI. Muhaye ikaze, niba uri mushya kanda subscribe. Mwibutse ko kugezaho ikiganiro ari Yidi Amin. Nta kindi tuzakopiya ino ndirimbo yacu gutya, tuze duselecting, turangiza tuyikopiye yose uko iri. Nitumara kuyikopiya nta kindi tuzakora copy, ubwo ngubwo tumaze kubona indirimbo yacu. Guys, musaba gukomeza gukanda subscribe, like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bya entertainment cyangwa mu biganiro byinshi byagufasha mu isi y'imyidagaduro. Kuva ngo turangiza tuzajya kuri browser yose waba ukoresha, yaba ari Chrome, yaba ari Brave, yaba ari Opera, no problem. Twe tugiye gukoresha Chrome muri no video y'uyu munsi. Iyi ngiyi ubona hano muri screen yawe, kuvuga ngo nzazanye ifungure Chrome yanjye. Mushimira ugeze kuri uno munota, mwibutse ko uri kugeza ikiganiro ari Yidi Amin. Kuvuga ngo nitugera nta kintu tuzakoroza, twandikemo Jackbox. Nizere ko muri kubibona AI ni iyi ngiyi gutya. Guys, nizere ko uri kuri screen yawe kandi uri kubona ibyo ndi gukora. Iyi ni AI itandukanye na Suno, uraza kureba impamvu bitandukanye, ndaza kubikubwira. Icya mbere ni ukureba ino video yose ikarenda irangira. Nurangiza nta kindi uzakora, sorry, uzaza uyifungure. Guys, ni ukuvuga ngo ikintu nabonye nasanze website yabo itagikora cyangwa barayifunze. Niyo mpamvu ugiye kwereka ukuntu tugiye gukoresha noneho application yabo, kuko website niyo nakoreshaga njyewe, ariko tujya noneho tugiye gukoresha website yabo. Rero nta kindi sorry, rero nta kindi uzakora, uzaza kuri Play Store, ujya muri search wandikemo ubundi Jackbox AI, then usacinge bazahita baguha ino ifite logo, sorry. Uze wowe uyidownloadinge, uyishyire muri telefoni yawe. Iyi ngiyi ubona hano, iyi ifite logo imeze gutya, iyi ngiyi uzayinstalla, uyishyire muri telefone yawe. Numara kuyinstalla muri telefone yawe, nta kindi uzakora, uzayinjiramo nyine bisanzwe, uzakanda open. Numara gukanda open, icyo bazagusabaho kandi winjiyemo na email yawe. Uno kuntu noneho wakuraho indirimbo, nta kindi uzaza kandi izasanga imeze gutya. No kuntu ushobora gukuraho indirimbo, nta kindi uzakora, uzaza kandi hano handitse, aha handitse "My lyrics", uze uhakande gutya. Numara kuhakanda, uzana wandikemo indirimbo yawe. Nk'urugero, twe dushobora kwandikamo wenda, akandikemo wenda ngewe nari nakopiye nanditse. Tumara tuyandikemo gutya, tumara kuyandikamo, kenshi ino website cyangwa ama AI, ikintu imaze kumenya ni uko na t ntabwo ijya ikunda kubyumva, cyangwa m na p ibiririmba nabi. Iyo bishatse ukagenda ushyiramo m bisanzwe, iyiririmba neza cyane kurusha kwandikamo ibyo bintu nk'uko mubwiye. Bo nurangiza kabanze nkosore neza, dukomeze. Ni ukuvuga ngo noneho nurangiza kwandika indirimbo yawe, nta kindi wowe uzakora, uzamanuka hepfo uhitemo injyana ya ya ndirimbo yawe. Numara kuyihitamo injyana ya ndirimbo yawe, wenda twe duhitemo, tuyigire wenda okay R&B, sibyo, motivation R&B. Bo nurangiza kuyihitamo, uzana uhitemo umuntu ugomba kuyiririmba. Niba uri umugabo ni man, niba ari umugore woman. Nurangiza uzihitemo izina ryayo, reka twitweho "Thanks" gutya wenda. Nurangiza umanuke, uze ukande kuri kano kantu ahangaha ubona. Guys, ino AI irarenze kandi ni nshyashya, kandi iri gukora ibintu byiza cyane. Mbibutse ko muri video y'ubutaha tuzigira hamwe noneho AI yagukorera video uyihaye, uyibwiye video gusa, igitekerezo, igahita igukorera video. Okay, nurangiza uzaza ukandeho hano. Bo bazatangira nyine bakore ya ndirimbo yawe. Nirangira nta kindi uzakora, guys, musaba gukanda subscribe, like ndetse na comment kugira ngo ujye ubona video zacu. Guys, ndavuga ngo ino website ubundi mbere mu bisanzwe yakoraga indirimbo nyinshi website yabo, ariko ino app yo ikora indirimbo imwe, ejo ukazongera ugakora indi. Rero urumva ko bamaze kuyidukora indirimbo imwe, ntabwo badukorera indi. Noneho wowe icyo uzakora umaze kuyikora, nta kindi, uzaza uyidownloadinge hano ubona handitse "download", izatangira ijye kuri telefone yawe. Ndagushimiye twabonye muri ino video, tuzongere tubonane ubutaha. Yari Idi Amin, iyo ndirimbo maze gukora. Ciao ciao, tuzongere tubonane ubutaha, bye.